Umunsi ndageze ahantu ndabona harashaje. Harahindutse. Nari Harahindutse. naratangiye no kuhibagirwa. Harya sinigaga muri primaire mu wa gatanu, we wiga muri segonderi. Segonderi mu wa gatanu. Harya ubu ngubu urangije kaminuza azi? Kaminuza, ubu ngubu ntangiye kubona akazi rwose, ibintu by'akazi. Ubona akazi bizaca. Njye ngeze mu wa gatanu segonderi nabi. Ntangiye gufatisha Ngeze mu wa gatanu segonderi. Ikigo, ariko ikigo cyarashyizeho n'ibishushanyo. Bubatse n'igipangu na dukomeze da. Reka dukomeze tugitambakira. Cyabaye cyiza rwose. Ayo ni amafaranga. Buretse, amafaranga ntabwo wayarya wenyine, si byose. Wenda tuyaboneye rimwe. Turiniga nyine, turiniga. Oya, turini itonda, ariko n'ijye urayatora. Yature ntari bisohoye ko wiga muri kaminuza, wowe wiga muri kaminuza ni bibiri. Ni bibiri n'ibindi biceri. Aya ni 25, ni 25 aya Ubwo ngaya. bikaba 3200. Wapu, ubwo ngubwo ni Ni bine. Nyamara ni Ni bitanu. 25 guteranyaho bibiri, ubwo ni bine. Umva se. Ahubwo se reka nkubaze. Turayagabana ute? Rimwe ni ibi, aya mafaranga ni 4000, bibiri, bitatu, bine, ni bine. Binatanu. Ubwo ngubwo buri wese 450, 450. Ahubwo se turayagabana? Ako se nituya buri wese se, ubwo ngubwo aratwara angahe? Icy'umunani. Njyewe ndatwara bitatu, sibyo? We noneho uratwara 500. Hari njyewe uyabonye mbere, hari njyewe uyabonye mbere. Sibyo, wewe wari wambaye amarinete buriya, we nta nubwo wari wabonye ko ari original, we ntabwo wari wabonye ko ari original, ni njyewe wahise ubibona man, si nanjye wakuzanye hano. Oya, genda ugure calculator tugabanyemo. Aya mafaranga, reka wa mugana umuntu agenda agure calculator, sibyo? Tuyagabanemo kabiri. Tuyagabane, ntari wewe, ndagusanga hano, ndagusanga hano. Se buriya kiyajyanira? Nayizanye mwana, nayizanye, dore ngiyi, turayagabana, ndagasura. Bibiri hajya ni 4,500. 4,500. Mwese ko bitari gukunda. Kugabanya turi babiri. Turi babiri. Turi babiri. Ni 2,250, ni 250 mwese ko dufite iki ko dufite 1000 se? Inote si y'igihumbi ra, ese ko dusigaranye 1000? Ako mana yanjye, aho ibi ngibi ni ibitangaza. Ubwo ngubwo rero Ahantu abandi habereye baragiye. amashyi. Ahantu Aha, habereye aya baragiye twari rwose, dufite. aya baragiye rwose. Njye mvuye hano Aya baragiye, aya Reka baragiye. nkwereke, reka nkwereke. Dufite Aya bine magana mafaranga angahe? n'ubundi aho kugira ngo aduteranye, sibyo? Zana nkwereke. Tuyajugunye? Reka tuyajugunye. Tuyasubize. Tuyajugunye. Tuyasubize aho Tugende. tuyakuye. Ubundi njye reka nkwereke, sibyo? Ningera mu rugo ndabaza mama ati cyabiri kugabanya abantu babiri, sibyo? Nawe nugere iwanyu ubaze mama wawe, noneho turaza Ndabaza papa niwe. Ase ndamubaza gute kandi Oya, ni ntacyo kaminuza? njye si ubwo nanjye ndabaza. Ndabaza umuti. Njye ndabaza murumuna wanjye azi ubwenge. Ako se Reka ubundi tuyajugunye. ubu twimutse? Ako reka nkubwire, yayo ubu ngubu twimutse ute? Poromo yenyine kwa kundi. Reka tuyajugunye, noneho twebwe turagaruka tonda mu museso wa kare. Nsigaranye 2200. Nahageze. Turongeye turahuriye hano muri cya gitondo. Cyangwa wahantanze? Tuhahuriye se? Reka nkubwize ukuri, nubwo aya mafaranga tuyabuze, natwe byaraducanze. Gute se? Ako, reba Reka byatunaniye kugira ngo kuyagabanya. mbe niga mu wa gatanu segonderi, kugabana amafaranga bitunaniye. Nibwo nawe agiye mu kaminuza. Ako reka nkubwire, sibyo? Njye nsubiye gutangira mu wa mbere. Njye ndasubira gardienne kuko ntabwo naba ngeze kaminuza nazi kuyagaba. Ase ikibazo, reka nkubaze, nzaza njyana bebero? Ubwo ngubwo uzajya ujyana injerekani nyine y'igikoma. Ahubwo reka nkwereke gahunda n'ejo ku wa mbere tugahita tujya gutangira. Si ku itariki ya mbere y'ukwa tuzajya gutaha? Tuzajya gutangira.